Ibiro ufite ubona ngenda ufite ibiro byanjye bijya nka gatatu. Ariko manya data. Gatatu, gatatu gusa se. Uza gufata amavideo wa mugabo. Nta kintu kiraza hano se? Ah. Kaba kabaye sha. Ino ni couple dufite muri isano mu isano 250 igiye gukora ubukwe. Ni ukuvuga ngo turatumira abantu bashaka kwikorera Dar es Salaam. Kumwikorera? Kwikorera. Ayikorera. Kubera imodoka agiyemo. Nibatwerere wacucuwe cyo. Oya, ntabwo Toka tubona imodoka. wowe. Cyangwa se uzahitemo kugenda n'amaguru. Ninde se? Amafaranga turayafite wowe. Kereka Tuzajyana no tuzajyana no mu ndege. Indege. Indege. Nta ndege wabona wajyamo. Wowe uzi Porto wowe? Barati. Ntabwo uzi Porto wowe. Ariko witware akadamu gatonya. Akabonye ariko gafite amataye. Uzashaka abakoropani baba aribo bamutwara. Umva, Dar es Salaam bazagushakira abagorofani baba aribo bagutwara. Baki? Abagorofani bamwe batwara ingorofani. Kutoka kuri satani. Yesu. Abagorofani. Umva wowe. Wewe wubitse umutwe. Urakora iki hano kuri shoot? Urakora iki kuri shoot hano wubitse umutwe? Reba, reba, reba ya boro. Kandi iyo komedi n'ukuri yasetse abantu. Bakaba bashyizemo akanobero kajyanye bakagera. Reba umukwe n'umugeni bose Wowe iki ngiki ni igisazi Imana. None ngo abagorofani bazadutware. Mbese urabona nawe ugiye wowe. Intebe y'umugeni yose yayijyamo yose akayikwirwa. Ceceka. Uyu nguyu ni ceceka. Oya. Mbabarira.